Sinishuka, nishutse ko nakunzwe nashimwe, nditerera, ndisama, ndisingiza, woshya idebe, ntera intebe, ndireba, ndibura. Biratinda numva n'indimi zaza. Narasamye ndasamara, nyuma ndisetswa biratinda. Ndora ndundi mbona nimitswe nkaba umwamikazi, bigakunda nyirya icyara ko ndenze. Yari inzobe irimo ubuzanga, yari indori ibura ubwenge, yari ikimero batazi, yari inshuti mbi ntazi, yari amahitamo y'undi. Umunsi nishuka nishukanye ubucucu bwo kwihenura, kwihirika, nkabura uwunyegura. Niyise amazina icyuka ikizungereza inandi, nihenze ubwenge, naritobye, ndisararanga, ndisaza biracika. Numvaga ndenze abato, aho ari njye muto muto muri bo. Numvaga ndi wa muringa bahiga ubutitsa, ndi ishema ry'unzi wese. Numvaga ndi isaro mwiza wese yakwambara. Numvaga ndi igitego mu bandi. Numvaga uwanshyikiriye yitwa umunyamahirwe. Numvaga unsekeye ankunda, kabone n'iyo atakwirirwa bivuga. Numvaga ndi icyansi gishya. Numvaga nifuzwa nk'ifeza. Numvaga guca bugufi ari ikosa riruta. Numvaga mbaruta, kabone n'ubwo ndi mugufi. Numvaga nkunzwe bitavugwa. Numvaga nanyerera nkagwa, ngatinya kugenda n'amaguru nubwo nta modoka ngira. Numvaga nkwiriye ibyiza birenze kimwe. Numvaga inama cyari ikizira, igitsure cyari imigeri, abakuze barabuze uburyo, bararuciye bakamira. Numvaga ari njye yasha itamba bagata urwo bambaye. Numvaga mpumura ntikoraho, umugani wanyu nari uwo kwishyira nkizana. Nari ndi nk'ikiza kubo nduta, banyiganaga bakagwa, bakahakura imbwa yiruka, bagatwara inda cyangwa sida, bagasaza imburagihe, bagataha bayasuka, bakabyara bakibarukwa, impinja zikarira izindi. Umunsi nishuka nangije bamwe, nanjye mubi imbere. Uwari umuto nabo umwanda bindaya, arara aho abonye, araza abashaka, ataha uko ashaka. Ati waba umutwe atabizi, yishuka ko azi ngo ni Nyaryenge joreje ugenda. Ndahiye nemye, uwo nimye ntamwanze, yahowe amakashi. Kudatunga bimwita akabwira ari mwiza. Ibyo ntabyo nabonye, icyo nshaka ni cash. Ibyo ubwiza iyo hirya, harya ninde watunze bikanga akanuka? Umunsi nishuka niyambuye ibyishimo, nshimisha abandi, nishimye hose haryana ndaryama. Nabaye indyarya ntabiteguye, ntabyo nigeze. Umutima wuzura irari ry'ubutunzi ntaruhiye, ndamungwa nsigara ameze nk'igisiga, mpumurirwa nk'imbwa yumva inyama, birangira mpunahuna n'amagufwa nkayamira. Umunsi nishuka nariyandaritse, ndiyandagaza, ndiyanika no kwiyanura, nibura nireba, ndacika ndacibwa, kwicuza wapi sinacumura, nitwa ikivume sinabimenya. Iwacu ho ndibagirana, ababyeyi mbatera ihungabana, nkabibwirwa n'abinjiye mu murwa. Umunsi nishuka nariwe ku mishito, nokejwemo burushete, nariwemo inkoko n'urukwavu, nanutse nk'ivunja bavunja amanoti, ndataha ndikanda ndiyomora, ngira umwaga n'umwuga numva ndawanze. Umunsi nishuka nariyanze ubwanjye, nisanze nataye ubumuntu, icyo mfana n'umuntu ari icyo ampaye. Narihararutswe nyuma ndicuza, nsanga ndi mu mazi abira, nsanga nabaye icyohe icyomanzi, icyuma ntatinya kugifata. Ntangira kumva mbuze intangiriro, numva aho ntuye hanuka, ndiyanura ndataha. Umunsi nishuka nahingutse ntashye, nsanga mama avuye gutashya, ubwoba burantaha, ntahari namutura akaruhuka. Ankubise amaso aratitira, ataha muri koma. Ndaseba ninjira mu nzu, data mbonye avuga ubutitsa ati natsamura uri hirya. Abaturanyi bati turaje, biruka batabara, umutwe ndawubika mbura ijambo. Nari nsa nabi biteye ubwoba, ubwanjye numvaga napfa, umubiri wegukaho, ndeba ndemba, numva ndiyumvira na ya makashi nashatse. Natashye nta n'ikibugande, ndi uwo kuribwa n'imbwebwe. Data ndebye aranyitegereza neza, abura uko agira, aratuza, impuhwe ziraza, ankuruza inzara, njugunya mu nzu, ampa amata n'ibyo kurya, ndaryama. Bukeye mama araza, ndebye amarira araza, azanzamuka mpobera wese ntahasize. Dore ngizi impuhwe z'ababyeyi dutera ishavu. Ngo uwo munsi nishuka n'ubu ndacyicuza. Bucura uri kunyumva, nawe ukitwa imfura, hitamo neza ufite uburyo. Iyo mbimenya ariza nyuma, wishuka mu isegonda rimwe, yewe ukicuza imyaka 100. Ndacyarwana no kugarura icyizere natakaje. Rinda uwo uri we nonaha kugira ngo uzagere ku ushaka kubaho.